wanjye nuriya mwana w'umukobwa. Uriya mwana w'umukobwa. Hanyuma uriya mwana w'umukobwa ku kibazo wumvishe apfa n'umugabo we. Byatangiye gute? Ubiziho se bimeze bite? Mpa story neza y'uriya mwana wawe. Yewe uriya mwana w'umukobwa naramubuze. Waramubuze? Mubuze ngiye ku kiganiro mubona kuri televiziyo ari gutanga ikiganiro ko umugabo yamutanye abana. Yego. None amutanye abana. Nshaka nomero yo ndayibura. Yego. Nyibuze. Noneho nkomeza gushakisha. Igihe muboneye nsanga umugabo amutanye abana. Nkomeza gushakisha rero ndavuga ni nzamuhe n'abanyamakuru nabo bazamenye ko wa mwana yamumutanye. Ariko nyuma yaho ngiye kubona mbona wa mugabo ari gushakisha wa mukobwa wanje aho namutaruriye n'abana baragwaye bwaci. Ubwo rero umugabo nibwo ntera kamba yaya ngo ni nk'umukobwa umugore we. Yego. Sinamumuha kandi yarantaniye umukobwa wanje umwana abana kandi igihe muboneye nanje nzabarira nkuko yabataye nakomeza agende nanje nzafata. Abo baha urakoze cyane. Abo bana uwo mukobwa wawe ubwo n'umukobwa wawe uriya ni muramu wawe ni muramu urano umukwe wawe. Urakoze cyane. Hanyuma abo bana iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Nekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much. Come to me. Come to me. Je t'aime trop. Nalinga mingi wana. Manzi na Innocent nukuri ndabashimiye. Mwahisemo neza nukuri muraberanye. Manzi na Innocent songa mbere turabashyigikiye. Reka ngusuze kandi wifurize ibihe byiza wowe wakoze subscribe kuri Manzi na Innocent TV. Nawe utarayikora nizera ko ugiye kuyikora kugira ngo tujye tubana gatanu kuri gatanu. Ni Manzi y'Imana, Manzi ya mwiza, Manzi Sadun. Ndagusuje wowe uri muri Australia, Canada, America yagiye hatandukanye. Ndagusuje wumva ururimi rw'ikinyarwanda udukurikira umunsi ku munsi kuri kamera za Manzi na Innocent. Muri kwabona umubyeyi usa nkaho akuzemo rwose. Uyu mubyeyi rero mushobora kwibaza muti turi kumwe gute, turi kumwe mu buhe buryo, yageze hano gute? Uyu mubyeyi yarampamagaye, nagiye kubona mbona telefone irampamagaye ndayitaba. Bano uyu mubyeyi arambwira ati ndifuza ko tuganira, hari ikiganiro nabonye kuri televiziyo yawe, hanyuma nsanga umwe muri bariya mwaganiraga n'umwana wanjye. Rero ndibaza barapfa iki, bimeze bite ko tudahirukana, ko ntahiruka ntazi iyo baba, ariko uzampuze nabo hanyuma mbagira inama. Umubyeyi ikaze. Muraho? Muraho neza. Shyiraho mikoro kugira ngo twumvikane neza, uyegereze ku muntu. Aha, hanyuma uti nabonye ikiganiro kuri YouTube, sanga umwe muri bariya n'umwana. Umwana we muri bariya ninde? Yewe umwana wanjye nuriya mwana w'umukobwa. Uriya mwana w'umukobwa. Hanyuma uriya mwana w'umukobwa ku kibazo wumvishe apfa n'umugabo we. Byatangiye gute? Ubiziho se bimeze bite? Mpa story neza y'uriya mwana wawe. Yewe uriya mwana w'umukobwa naramubuze. Waramubuze? Mubuze ngiye ku kiganiro mubona kuri televiziyo ari gutanga ikiganiro ko umugabo yamutanye abana. Yego. None amutanye abana. Nshaka nomero yo ndayibura. Yego. Nyibuze. Noneho nkomeza gushakisha. Igihe muboneye nsanga umugabo amutanye abana. Nkomeza gushakisha rero ndavuga ni nzamuhe n'abanyamakuru nabo bazamenye ko wa mwana yamumutanye. Ariko nyuma yaho ngiye kubona mbona wa mugabo ari gushakisha wa mukobwa wanje aho namutaruriye n'abana baragwaye bwaci.
ubwo rero umugabo nibwo ntera kambayaya ngo ni nk'umukobwa umugore we yego sinamumuha kandi yarantaniye umukobwa wanje umwana abana kandi igihe muboneye nanje nzabarira nkuko yabataye nakomeza agende nanje nzafata abo baha urakoze cyane abo bana uwo mukobwa wawe ubwo n'umukobwa wawe uriya ni muramu wawe ni muramu urana umukwe wawe urakoze cyane hanyuma abo bana umukobwa yakomeje kubarera cyangwa yarabaguhaye urabarera yakomeje kubarera nanjye igihe mubone ndi nkimushakisha kuri telefone naramubuze ngiye kumanya makuru ndamubona komeza kumushakisha igihe muboneye ari uko yaje kwitangaza makuru igihe muboneye musanga na babana babiri umugabo yarabamutanye mwakoze iki nk'umuryango kumushakisha kwe twaramubimye yaje kumushaka akoresha intambara turamubima buri gihe iyo yishatse ngo agiye kugaruka mu rugo nukurwana n'intambara ubwo rero abana rero kuva abanyamakuru baramenyeje ko abana bagwaye bwaca se twamuha abana yaranze kubarera uyu mukobwa wanje azabakomeza nyine abarere mufashe mubyeyi usanze wenda urabizi ngaho yaciye ntihaca urwango kandi urukundo burya rujyaho rushatse usanze babanye bihuje babanye byagenda gute nk'umuntu uzi iyo story yose ubundi icyatumye bahura mbere sinkizi isuzi naho bahuriye simpazi yego abantu yobo n'imyaka 10 bazongera bahure yego uburakari bwawe ni bushira bazongera bahura ariko njewe ku bwanje numva ko abana banje atakongera kubaho hakora ko yafashe nabi nk'umukwe wawe kimara kumva iyo story ndagira ngo utunyuriremo muri make uburyo amakimbirane yabo buryo yatangiyemo niba hari icyo ubiziho yewe nataraga amakuru kuko bavugaga ko umugabo yavugaga ko umugore we ari we mukobwa wawe yigize indaya yigize nyakabari yigize umusinzi akaba ari cyo cyatumye amuta mu bavandimwe uko nabyumvisha natara amakuru ntabwo umugabo yagutana abana bagwaye bwaca ngo uzabarere uri indaya ngo uzabakuze icyo uvuze nicyo nkawe rero nk'umubyeyi ibyo birabaye imirwano ya hato na hato amakimbirane ya hato na hato atuma habaho no kuba umwe yavutsa undi ubuzima kubera ko umukobwa we yaravugaga ati njyewe ndakwica njye muri gereza kugira ngo mbane nawe ibyo bintu ubishyigikiye muti kuko urumva uri ku ruhare rw'umukobwa wawe nakumvise yanduriho bose ni abana banjye yego bose ni abana kuko bagiye kubyara bose ni amarasamo yarabayamo yego aho kugira ngo bicane umwe yabukwe n'undi akabukwe bagashakana umutekano yabukwe n'undi akabukwe aho kugira ngo bicane umugabo yamaze hafi imyaka 2 adahari yarataye umugore muratekereza ko wenda umugabo yaba yaragiye mu biki njye umukobwa yaje kumpanurira ko umugabo atazi yaragiye ariko akaba yaraje ntacazanye amutera gutyo wakamubaza ati kusanze abana n'abara bantanye bakagwara bwaca abantu ukabasanze narabareze none akaba ntacuzanye vira mu bana ugenda uko wakagiye singa ushaka yego none se ufite abana bangahe njye bwite bwanjye yego abana bane harimo n'uriya mukobwa hanyuma muri abo bana bose barashatse se cyangwa uriya niwe wavuye niwe washatse abandi muri kumwe iyo rero bari kubireba bareba ibintu biri kuba kuri mukuru wabo bo babitekerezaho iki babivugaho iki
bo baravuga bati aho kugira ngo inkoni zizamwica uzamureka atahe. ntago bari bakubwira bati niba ari uko nguko uzubakwa njyewe sinzabikora? nyine bo baca umugani ngo urugo rubi rurutwa na gereza. Rurutwa na yego. Wowe nk'inama ushobora kugira abo ngiye ku bandi bwanjye basigaye? ngiye ku bwanjye rwose nabahuza nk'umubyeyi bose bakihana ingeso zabo bakongera bagahura bakihana ingeso bakihana ingeso zabo. Hari abantu rero badukurikiye ko biri kose nzabahuza wenda ube wanabahanura ukabaha n'impanuro za kibyeyi nuko nabonye umwe atabasha guhura n'undi bitewe n'uburyo baba barabanyemo, umwe yabonye undi aba yumva yamurya roho. Impanuro wenda ushobora nabo babayeho mw'ubwo buryo ingo zubakitse gutyo ni izihe? numva ko umuntu yakoherana na mugenzi we bakagira umutima mwiza. Ese urugo uracyafite umutware? Ntawe mfite. Yarigendeye. Hanyuma urugo wowe ni nk'ikihe kimenyetso cy'urugo ku buryo utubwira uti wenda urugo rwiza wenda ni nk'ijuru rito, ntabwo urugo rubiruka rutwa na gereza? Ishusho nangwa se icyo watubwira ku rugo ni ikihe nk'umuntu urumazemo igihe? Yewe urugo ni ukurwitondera, urugo ni ukurushaka neza, ukarubungabunga, ukarutangamo umutekano, ukarugisha inama. Yego. Nta kindi kintu kibaho rwose kuko ugiye kure y'Imana byose byaba byagutakaye. Nta yindi nama nagira mugenzi wanjye ni ukubaka urugo. Ese mama urasenga? Nta gusenga. Nari ngiye kukubwira amagambo yanditse muri Bibiliya hanyuma ukagira icyo yasobanuraho kuko muri Bibiliya handitse ngo, ntago nibuka uwo murongo ariko haranditse ngo nufata umugore wawe waguca inyuma uzamusende n'imiryango yose uyibagirwe burundu. Ibyo narabizi ariko nasenzeho mbizi. Yego. Ibyo bisobanuye iki ko wenda umukobwa wawe bamushinja ibyo bintu cyane akaba ari byo biteza amakimbirane mu rugo? Umwana naramubyaye. Yego. Ariko ntago nzi ikimurimo hano mu nda, mu mutima ntago nkizi rwose. Agomba kumbwira ikimubabaza ariko ntiyambwira ryose. Yego. Mama reka tugushimire, ubwo wenda turaza kubyubahiriza ubusabe bwanyu, turebe uburyo tuzabaganiriza tubahuze hanyuma ube wabagira inama. Niba wenda ari ugusubirana basubirane, niba atari ugusubirana ubwo nabyo birangire, batandukane birangire. Nabagira inama yo gusubirana. Ndabizi se uzabagira iyo gusubirana? Ugasenya urugo. Niyico ni nategereza kwica bazatane. Ariko wowe uzabagira iyo gusubirana? Wabonye wisenyera? Oya. Waba wisenye? Ariko nawe niko waba wirangije, ni nko kwikora mu nda. Nyine bazatubwira icyo babitekerezaho. Mugo mubyagira impuhwe. Nibyo. Urakoze cyane ka tugushimire. Haleluya. Namwe reka mbashimire cyane kuba mwabashije kudukurikira mukatwumva. Imana ibahereze umugisha, nimanzi Imana manzi ya mwiza Masadunda. Ciao ciao.